și mie. Murgea cu banane pieza, care nu te știau, da te guha, imana, imuha magai. Shuti bakunzi baraniteme ni tabitagwiza ubasuhuza kuri uyu munsi tariki ya 22 z'ukwezi kwa mbere 2023. Turi mu kiganiro ubumuntu mu bantu, ni ikiganiro mumenyereye, tukaba tugarutse. Muri uyu munsi ndi kumwe n'umutumirwa. Ntabwo navuga ngo ni umutumirwa udasanzwe, kuko ni umutumirwa usanzwe uza kuri radio Iteme. Ndagira ngo mushimire cyane ko uko tumwiyambaje aza akaza gutanga ibitekerezo byiza, ibitekerezo byubaka Abanyarwanda. Reka rero mbere ko dukomeza mbanze mwakire, numve yuko na mikro ye ifunguye. Mutumirwa, reka mwakire, unibwira Abanyarwanda, unabasuhuze. Karame cyane, murakoze Tabita, mbanje kugusuhuza kandi nagushimira ko wantumiye mu kiganiro ubumuntu mu bantu. Hanyuma nkaba ndamutse Abanyarwanda bose batwumva n'abazatwumva mu kiganiro muri iki kiganiro, kandi mbifuriza amahoro n'umugisha uturutse ku Mana kuva uyu munsi ari no ku cyumweru. Imana ibaho umugisha usesuye utazira umuzi. Murakoze. Amen. Murakoze cyane Prudentienne. Nukuri reka ngushime kuko turabana kenshi kuri Radio Iteme, ukunda no kuba uri mu biganiro byawe na Shire na Emerance bya tuganire nanjye, kandi ntabwo ari ubwa mbere tubanye muri iki kiganiro cy'ubumuntu mu bantu. Prudentienne, turi mu bihe bidasanzwe. Abanyarwanda turi mu bihe bidasanzwe. Twabuze intwari. Twongeye, reka ne kuvuga ngo twabuze, twongeye, twabuze indi ntwari, kuko tumaze igihe tubura abana b'Abanyarwanda. Abana b'Abanyarwanda bakomeje kwicwa ubu noneho. Ntwari. Ntwari, izina ni ryo muntu. Ntwari John Williams. Nawe twamubuze. Ese Prudentienne, wabyakiriye ute ibi bintu kandi byongeye kutubaho, uretse ko barapfa buri munsi? No kuvuga ngo twongeye, nta munsi badapfa. Nuko aba ngaba ari abantu babazwi tumenya, ariko amakuru atubwira ko buri munsi Abanyarwanda baricwa, barapfa buri munsi. None iby'uru rupfu Prudentienne, wabyakiriye ute? Ijambo ni ryawe Prudentienne. Kuri njyewe nyine ni akababaro nk'uko bisanzwe, gusa ubu kubabara bariya bicanyi, icyo baba bashaka nyine ni uko tubabara tugacika intege, ariko uko bagenda bica umuntu ahubwo niko turusha, niho twagombye kurushaho gukomera, niko n'abantu barebye noneho bakamenya ukuri aho kuri, bakareba bakamenya icyatsi n'ururo, ari nabyo mpora mvuga abitwa ko turi bazima tugatangira tukishyira hamwe tukiyunga tukiyama abicanyi. Kuko Abanyarwanda, uko njye mbivuga, Kagame, umuntu utarabonye ko Kagame yarangije kunga Abanyarwanda, yerekana ko ari Umututsi, ari Umuhutu amwica, ari uvuze ukuri yaba Umuhutu yaba Umututsi, reba Karasira uko bamugize, yari Umututsi umucikacumu Ntwari William we, sinarinze ubwoko bwe kuko atigeze abuvuga, reba Cyuma uko bamugize,
reba Kayumba uriya babeshye ngo yagiye ngo gusambanya ngo abana ko ari uko ashinze ishyaka n'abandi bose tutareka kuvuga amazina reba uko bagize Kizito Mihigo ibi bintu rero ni ibintu ngo bacu umugani mu Kinyarwanda ngo ntawumenyera keza ngo akabi ntikamenyerwa ariko noneho twagomye ni igihe cyo kugira ngo tubimenyere kuko ubwo ntwari ubwo yivugiraga ko yarazi ko azapfa bari baramubwiye ko we ngo ubwe batazamufunga uko azapfa yarabizi icyo rero yewe byambabaje kameme byambabaje maze no kureba video ya YouTube nyine mu kumusezera kwe nabonaga abantu bahari numva yuko no mu numurambo we warubitswe mu bitaro muri bitaro bya polisi bataka noneho bagasaba ko numurambo bawujyana mu rugo kwa mukuru we abantu bakajya kumusezererayo barana babyanze n'icyo cyemeza ko bari abantu bafite icyo n'icyo bisha kuko nimba umuntu yatse umurambo ati nimumuzane tumusezereho bakanga kumutanga bafite icyo bahisha bafite icyo ni ukuvuga ngo umurambo nta nubwo bawubonye ne nabwo barebye mu maso gusa handi ntibahabonye kandi maze kumva n'intuze n'ijambo uriya Ntaganda Bernard yavuze ati afite ahantu igikomera aha naha ngaha ati umuntu wishwe n'imodoka ntiwabona yuko mu maso atashwanyaguritse ati dukomere tubira ahantu si yavugaga ngo aha naha nyine nabyumvaga kuri Kizito ni nka bya bindi bya Kizito ubwo rero ni bya bindi baberekaga hanga nyine gusa ariko aho bamujomba gw'ibyuma nayenda naza nini nyama bamuvanyemo zo mu nda zo kugurisha bya bice by'umubiri barahisha nyine ngo banze kujya kumwerekana numva yuko ngo upfuye bambona ko ari yari umuntu ukiri muzima ukiri muto bamukuramo ibice by'imibiri bakagurisha bari abantu ni ibikoko tugomba kubimenyera natwe twese tuvuga tugomba kwitegura ko urupfu rwacu ariko ruzamera yenda cyangwa Imana izabaturinda ariko niba wiyemeje kujya hanze iyi ni intambara turimo John Ntwari agiye nk'intwari agiye genda mufata kimwe na ba Fred Rwigema bagiye ku rugamba bagapfa natwe ejo biratureba gusa birababaje ko ari we munyamakuru warusigaye mu Rwanda wenyine washoboraga kuvugira abaturage washoboraga kuvuga karengane nyine baraduhombeje nicyo bashakaga abaturage aho bari hose bamenye yuko gukomeza gushyigikira bari yabishi nabo ntacyo bashyigikira kubona umuntu wabavugiraga akabapfuye bagombye kugira ikintu bakora nabo bakerekana ko batishimye bafunze cyuma ntawavuze bishe Kizito ntawavuze bishe bavyanye Karasira ntawavuze nundi baramujyanye bishite bajyanye Theoneste baramufunga ntawavuze nibahaguruke abakangondo uriya ni warusigaye bavugira ni wavugiraga bariya basenyerwa badahabwa ibibanza numva ko ari nabyo hari yazize sinzi ngo n'indi reportage yaramaze gukora ni byambabaje ariko noneho jyewe kubwanjye n'intwari yapfuye nk'intwari n'umusirikare ku rugamba natwe turi abasirikare ku rugamba tugomba gukomeza intuze intambara tukayirwana umwe tuvuyemo ntitugomba guhagarara sha rero urabona ibintu biriya binyoma bahimbye ngo yakoze accident ngo yarari kuri moto ngo bla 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 uribuka Kizito Mihigo bamaze kumwica batanze umurambo ntabwo bigeze bashaka yuko bamureba ngo bamuhe umuryango we umunyamakuru wenyine waripotinze ko yabonye ibikomere mu maso ni Cyuma Hassan ubu ngubu barimo bica urubozo muri prison urumva niwe wavuze ati yari afite ibikomere mu maso avuga niba ari mu gahanga niba ari no mu misaya ikintu cyo ubu ni za torture babakorera niyo mpamvu na Ntwari kandi urabona ko impfu zabo zombi zimeze kimwe Kizito Mihigo
Kizito Mihigo bamutwaye ku itariki 15 z'ukwa kabiri bamwerekana bavuga urupfu rwe ku itariki 15 z'ukwezi kwa kabiri. Ntwari nawe bavuza urupfu rwe bamutwaye ari kwa kabiri bavuga urupfu rwe kwa kane. Ni ukuvuga ngo icyo gihe cyose nta n'uzi igihe yaviriyemo umwuka. Ashobora kuba baramutorutiye ijoro ryose ryo kwa kabiri, umunsi wose wo kwa gatatu, yenda apfa kwa gatatu ninjoro. Cyangwa apfa kuri uwo munsi wa kane. Uko kwanga gutanga umurambo rero nta kindi ni ukwanga k'umuryango ubona ibyo bamukoreye. Yes. Ni ukwanga ko bivugwa ababicanyi batumaze w'abantu. Ntanubwo ari ibikoko, burya igikoko, ibikoko bifite urukundo, bifite ubumuntu. Aba bantu ni amashitani yavuye ikuzimu, atumaze w'abantu. Ndebera aka gahinda basigiye uyu mubyeyi, uyu mugore wa Ntwari. Namenye uyu munsi yuko ngo akana ke asize ari uruhinja rw'amezi 9. Yeah, nakabonye bagahagatiye mu ntuze nyine mu agahagatiye akanya gato mu mwishyingura ni gato, urabona ko ari gato n'umugore urabona ko yari akiri muto nyine. Birumvikana, niba uwo mwana ari umwana wabo wa mbere, urumva ni naba Jeanne Marie. Ariko ababicanyi bamaze abana b'abanyarwanda kare hari ahantu nakoze komanteri ku kiganiro, nongera kubibutsa ko jyewe kuva genocide bavuga ngo twahagaritse genocide, bahagaritse igihe jyewe iriya genocide jyewe iyo mvuga ibintu ndeba impande zombi. Tabita, hari umuntu ntashobora guhakanira yuko nk'umuntu wabonye avuye mu kigunda, yavuye mu mwobo, interahamwe zari zaramwinjije adashobora guhasohoka, akongera kubona izuba ari uko inkotanyi zije zifashe igihugu, uwo sinshobora kumukuramo igitekerezo ko zahagaritse genocide. Ariko nkanjye noneho utarangize izo nkotanyi zitigeze zimpagararira ngo zize zitume mbona umucyo, noneho n'abari basohotse banjye bari basohotse babonye umucyo witwaga ko yagombaga kubatabara, bari bizeye abaturage bagumye mu rugo ati turaguma aho ngaho inkotanyi ziraje tugize Imana, uwagombaga kubakiza ari n'uwaturukaga ku musozi wacu wari wagiye mu nkotanyi akaza akabari imbagura. Njyewe ntabwo navuga ko bahagaritse genocide. Rero wahagarika genocide ukaza wica abantu, icyo gihe waba uhagaritse genocide gute? Ko atari wewe wanyiciye, ko atari wewe wenyine wabikoze. Mbere najyaga mvuga ngo n'abasirikare ba FPR, Imana imbabariye, noneho yaranambabariye yampaye uwabishe, noneho sinzongera kujya mbona abasirikare ba FPR. Kuko hari abasirikare ba FPR bakoze byiza, hari abo barokoye mu by'ukuri, sinshobora kubafata bose ngo mbashyire mu kebo kamwe, ariko bavuyemo b'ibirumbo n'ubu ngubu bakicana, abo ngabo tugomba kubamagana. Ntabwo jyewe ibyo kuvuga ku inkotanyi zahagaritse genocide, ku bwanjye kuri njye ntayo bahagaritse, ariko hari uwo ntashobora guhakanya ko bayihagaritse kuko yashoboye kongera kubona izuba. Nicyo kibazo dufite mu Rwanda, abo ngabo nibubona birirwa barwana ngo badukijije ngo barahagaritse genocide, ntibarebe ibindi bintu bibi byose birimo bikorwa. Ariko noneho tumenye gutandukanya inkotanyi n'inkotanyi z'amashitani z'amadayimoni nk'ariya yica abantu. Prudensiene, ibyo uvuze ni ibintu bikomeye cyane. Uti niba hari n'umuntu ubona yuko koko zahagaritse genocide, wa mugani wawe wari mu muri ayo masaka, wari uryamye mu mirambo akayivamo, ariko yavuye muri iyo mirambo asizemo bene wabo bose, yenda araza, ese ibikomere yavanye muri iyo mirambo, abo birirwa birata ngo bahagaritse genocide, ibyo bikomere barabimukijije? Aho niho hari ikibazo. Ikindi cya kabiri, wowe wumva yuko
abo bavuga ngo bahagaritse genocide nawe ukabyemera koko koko aribo bayihagaritse reka nkubaze iyo ubona binjira bakaza bakica barokotse genocide bakabamara niho tujye kugera mu kanya Prudentienne ngo tubwire ibyo waruvuze bikomeye cyane uti abinjiye bavuga ko bahagaritse genocide akaba ari nabo bakomeje bakanyicira abanje bari barokotse turabigarukaho mu kanya ndeka nkomeze mbaze uyu muntu wumva yuko aba bantu aribo bahagaritse genocide kuri we kubera aho bamukuye ndabyumva byari bikomere by'indenga kamere ariko wowe muvandimwe w'umututsi wacitse ku icumu ibyo bikomere wavanye muri iyo mirambo ibyo bikomere wavanye muri ari amasaka warubunze mukabona bica bawe ibyo bikomere waba byibura abo bantu bakubwira ko aribo bahagaritse genocide bara ntabwo navuga ngo babigukiza kuko ibyo bikomere kugira ngo bikire birakomeye ariko hari n'akantu n'akana gato baba barakweretse ko bifatanyije nawe mu gahinda mu kaga warurimo ese kugira ngo ukomeze wumve koko ko aribo bahagaritse genocide hari umuntu wawe waba wararokotse ukavuga uti byibura uyu muntu wanjye aba bantu banjye bararokotse kubera bo ko nzi ko binjiye nakarokotse kose bagahumba humba ese ibyo bikubwira iki iyo ubona binjira bakaza bica abantu bose bakica abahutu batishe bafashije abantu baro batumye abantu bamwe abatutsi bamwe barokoka bakinjira bica abarokotse genocide bakinjira bica nkuko bivugiye ngo kabari baherutse kuvuga ngo bari babategetse ngo Kagame yarabategetse ngo binjire bica ngo babe killing machine ngo zigende zica ngo igihumeka cyose hariya yarabirangije kandi niyo ntego niko nubundi niko bavugaga ngo igihumeka cyose yes none se bavandimwe mwebwe mwumva mukiri inyuma y'aba bantu yaya mashitani amaze abana b'abanyarwanda koko murariba mugasanga aba bantu aribo bahagaritse genocide baraje bakica bayirokotse wahagarika ubwicanyi ugasubira inyuma ukica ababurokotse bishoboka bite urugero rwiza mbere ko nkugeraho Prudentienne ninde ni Karasira Aimable yaravuze ati abantu banjye babishe muri genocide nabaje izi nkotanyi zinjiye ziraza zinyicira bari barokotse ubu ngubu Karasira ari hehe ubu Karasira ari he ntabwo arimo aborera muri prizo ntabwo barimo bamwicira urubozo muri prizo ntabwo arimo akubitirwa buri munsi muri prizo ntabwo afungiwe mu kato ahantu hatabona hatagaragara muri prizo yarabyivugiye inshuro nyinshi arazira iki ngo kubera ko yavuze abamwiciye aribo FPR itumazeho abantu Prudentienne ndakumva muvandimwe twigeze kuganira mu bihe byashize dukora ikiganiro utanga ubuhamya bw'ukuntu umuntu wakwiciye abantu impamvu nagusabye ngo ugaruke twongere tubiganireho ejo bundi uyu muntu wakwiciye abantu nongeye kumwumva yashyizwe mu majwi y'umuntu aherutse kwica umuntu witwa Eugene Sakindi yes Jean Paul turayishimye wo kuri Radio Iteme aherutse gukora ikiganiro avuga kandi ngo ibyo bintu byari byabanje kuvugwa n'uyu nyakwigendera bishe Ntwari Williams uyu muntu Sakindi rero akaba yaragize uruhare runini cyane mu kwicwa ko mu dokiteri witwa Twagiramungu Fabien akaba yarafatanyije
nundi nibagiwe izina ariko ndaza kuryibuka ndamuvuga mu kwica uyu docteur twagira mu ngufu Fabien inkuru ikabivuga ko uyu mu docteur nubwo atari we twagendereye kuvuga ariko ndagira ngo mbibutse tubiconnecte nawe tubwire iby'uyu Eugène Sakindi nahise mu gihe numvaga ibi bintu donc ukukuntu twagira mu ngufu Fabien yishwe docteur nahise bingaruka mu mutwe iri zina ryangarutse mu mutwe cyane Eugène Sakindi nibuka ko twigeze gukorana ikiganiro uramuvuga ukuntu ngo rero byagenze uyu Sakindi donc docteur yarafite routine yo gusohoka mu gitondo ajya gukora ajya gukora sport mu gitondo cya kare cya 11 mu gihe yarasohotse abicanye bari bamutegereje Eugène Sakindi n'iryo zina rindi nibagiwe ariko ndaza kuryibuka niyo ntaryibuka no mu kindi kiganiro nzakora nzongera ndyibutse kandi nta giye tutazabavuga ababicanyi kuko ngo ibihembo by'ibyaha ni iki n'urupfu ibi ngi bari gukora bizabagaruka noneho rero docteur asohotse mu rugo iwe mu gitondo karigiriye kwikorera sport hari modoka ebyiri ziri muyu Eugène Sakindi undi donc bari mu modoka ebyiri zitandukanye n'uwo wundi ari mu yindi ahandi ariko bari ku matelefone babwirana nuko bakora nuko bica abantu ubu ni nako bishe ntwari baba babwirana bati baba bafite umuntu bacungishije hariya nk'umuntu wa nyuma wavuganaga na ntwari yiba byari mu gihugu kizima gikurikirana ibintu twari kumenya wavuganye nawe wa nyuma uwo ni ukoreshwa akababwira ati turatandukanye aragiye agiye ahanaha arahamara igihe kingana iki gutya na gutya ubwo abicanye bakamukurikira nuko abitwa bakabera siyeri bishwe kubera ahantu babanje kujya mu ngo z'abantu tuzi tuzavuga bagahamagara abicanyi bati nguwo aravuye hano aragiye ubwo bagahita bamukurikira bakamwicira aho bateganyije kumwicira nuko uwitwa Pina Kabenga yishwe nabwe yari yagiye mu rugo rw'umuntu yita ngo ni umuvandimwe ngo ni inshuti ye ya hafi iyo nshuti cyangwa uwo yita umuvandimwe niwe uburi gukorana n'abari yabicanye bari bumutege bagakomunikatari avuye hano aragiye doruko gahunda y'imeze bakamukurikira uwe Eugène rero Sakindi kuri urwo rupfu rwa docteur twagira mungu nuko nawe byagenze ahubwo ko ndabyumvise mu kiganiro cya Jean Paul numvise yuko Eugène Sakindi yari amazi iminsi ari n'inshuti y'uwo mu docteur bamaze iminsi basangiye noneho mu kuba uwo docteur ajya gusohoka Eugène Sakindi yari ari kuri telefone agomba rero kuba yenda yari arimo amuhamagara amubwira ati hari ukuntu avuga ngo uwangu we ngo uwanjye nge nanjye niko inkuru ni ndende ndaza kubivuga ubwo yari amuhamagara ati bite kuta wagiye muri siporo se agomba kuba juste yenda ariwe barimo bavugana kuko Eugène Sakindi ngo yari ari kuri telefone noneho rero ndasohoka nyine ajya kwiruka ubu nyine ubwo yari amubwiye ati mu kanya ndagiye wenda yari amunamubwira ati tuze kubonana kugira ngo ubwo yari arimo amenya muvumaze nyine ubwomvumaze cyangwa se yari asanzwe azizi ahubwo ari kuri telefone na wa mwicanyi wundi bafatanyije bavugana bati ngo yarasohotse aragiye ageza aha kuko ngo yarasohotse agenda uruva agenda n'amaguru cyangwa yiruka uwo Sakindi no cyangwa wa wundi wundi wa wundi niwe wagonze noneho Sakindi aragenda ajya guhwanya n'inyundo aha Sakindi ajya gukubita inyundo uwo wundi yaragiye aramukubita aramusekura n'imodoka docteur twagira mu ngo agwa yicaye uyu rero Sakindi ajya gukubita inyundo mu mutwe cyangwa mu kico dore ko babaza aho bakubita umuntu agahita apfa barabatreninga ubwo baza baterura bajyana kurangiriza mu bitaro none reka nguhe ijambo nawe utubwire uyu mwicanyi Sakindi Eugène yo yakwiciriye umuryango byagenze bite tubwire Prudentienne muri make
kuko aba bantu tugomba kujya tubavuga tweruye ijambo ni ryawe Pridasien. Ah urakoze ya. Kugira ngo mbanze mbumvishe yuko nuwo mvuga ari umuntu nzi atari umuntu napfuye kumva gusa ngo bamuvuga ngo mbimwitirire. Ndabaha uko nzi Eugène Sakindi. Eugène Sakindi ni umwana wavukiye twavukiye ku musozi umwe twarakuranye. Ndumva iwabo ni wacu nta n'ikirometero hari nta birometero bibiri byarimo. Akaba ise yaritwaga Sakindi François yari umwarimu ikasi. Akaba Sakindi François yari umuntu w'imfura cyane na nyina akaba yari umudamu witwaga Imakire nawe w'imfura cyane. Abantu bose ku musozi twakundaga Eugène Sakindi yagiraga amahane mu bana babo niwe wagiraga amahane ariko abandi bana bavaga indimwe bari imfura z'i Rwanda bari abana bagira ikinyabupfura ku buryo wahitaga ari na nyina ye wahitaga ukumva barimo utababonye ukumva baraguhamagara barimo barakusuhuza so Prudentien taguciye mu ijambo uyu Sakindi ni umurescapé n'umucikacumu Sakindi we nyine twamwita umucikacumu ariko yavuye mu Rwanda intambara genocide iri hafi gutangira aragenda asanga bene wabo i Burundi aribo ari byo mvuga nyine ari nyina yari afite bene wabo bahunze za 59 bajya i Burundi ari n'umuryango wa se nawe wari ufite bene wabo bahunze bajya i Burundi noneho ubwo Eugène Sakindi rero akaba ari uwo kwa se wabo n'uwitwa Wirirwa Gasana uriya uhagarariye Republican Guard wo kwa Kagame nyine uriya Wirirwa bavuga Wirirwa Gasana Wirirwa Gasana rero we akaba yarakuriye i Burundi ari we wavutse ku mubyeyi wavaga indimwe na Sakindi nyine Sakindi ari we se wa Eugène Sakindi ariko wa akaba yaravuye mu gihugu ahunga muri 59 hari n'abandi bene wabo bandi bahungutse hari nk'umusaza utuye ku musozi nyirini wacu waje aza kuhatura nawe wavuye i Burundi unaturanye juste naho umusaza wanjye yaratuye yo kuvuga ngo Eugène ni murumuna kwa se wabo wa Wirirwa Gasana akaba noneho ari na muramu wa Kanimba umugabo witwa Dr. Kanimba ufite ibitaro i Kigali abantu barajyaga bajya kwivuza bavuga ko ari kwa Dr. Kanimba abamuzi sinjye amenye irindi zina rye ni muramu we afite mushikiwe yarongowe na Dr. Kanimba abo bantu rero abo bantu rwose bindakubwira ko Eugène Sakindi ubwo yavuye nyine mu yavuye juste genocide iri hafi gutangira nibwo yambutsaga i Burundi noneho ahita ajya mu Nkotanyi asanga bene wabo abo bawirirwa Gasana nyine ajya mu Nkotanyi ku buryo rero genocide yabaye ku musozi iwabo hari mukuru we witwaga Yohani na nyina n'akana gatoya kitwaga Cyeri bakitaga Cyeri n'umukobwa witwa Marie Jose ubu numva ko aba muri Canada nabashiki rero babiri aranse umutari na n'uwitwa Françoise we yabaga i Burundi anse umutakaba yari ari mu Rwanda nyine yarashatswe na Kanimba na Dr. Kanimba yakoraga anse umutayakoraga no ku bitaro i Kigali ari umusosiyali so nibwo nagira ngo mbahe background mbabwire ko umuntu mvuga muzi ku mugaragaro nge rero noneho ubwo genocide imara kuba nyine uziko na inkuru yanjye sinakwirwa nyihishamo nyisubiramo nayibwiye abantu benshi kuri YouTube irahari abayishaka bayijya bajya gusubirayo bayibone gusa twebwe nyine tuva mu rugo twavuye iwacu kuri 21 nibwo genocide yatangiye noneho tujya inama yuko ari jye na musaza wanjye tujyana noneho mama akajyana na mukuru wanjye n'utwana twari utwuzukuru twa mama twaturukaga kuri musaza wanjye wapfuye n'utundi twana mama yareraga twabaga mu rugo iwacu yareraga b'abaturanyi ariko bari barabaye nk'abana bo mu rugo gutyo kuko harimo babiri ndumva barabatutsi so ubwo rero ibyo nagenzemo byose jyewe naje kuva mu gihugu mvuye ku Karubanda muri sosiyali aho nari narahungiye ku itariki 26 z'ukwa gatandatu 1994 ariko nkabanzi yenda ko kuko aho nari naragiye niruka nkamangamanga nari nzi ko mama akiriho mukuru wanjye nawe nari nzi ko yabamutemye ariko yari akiriho
noneho nkabanzi ko yenda ibi intambara nishira yenda tuzasubira genocide nirangira tuzasubira kubonana musaza wanjye nawe yari yarahunze aragenda nyine aratorongera nta twese twaratatanye ubwo nubwo twajyanye twaje gutandukana nyuma yaho rero ubwo nibwo genocide irangiye nibwo nagarutse mu gihugu nduba hari mu kwa munani nko mu matariki atatu gutyo nibwo naje gusanga mama njya gushaka mama umugabo wanjye yaramerekeje tujya kumureba tujya gutembera imisozi hose dusanga abantu bose barabafashe bamwe barapfuye aho wanyuraga tabita nkubwire mu kwa munani aho wanyuraga mu muhanda uva ku Kigali ujya Butare imbwa z'imirambo yaranukiranaga icyo wabonaga n'imbwa n'injangwe zirya abantu wabona umuturage yakubona agahita yiruka agahita ahungira mu rutoke bari barahahamutse abandi barabatoraguye barabajyanye ku masegiteri ku biro bya za komine niho babatundaga babajyana bajya kubica n'abaro noneho n'utwari twarasigaye tuducika cumi nitwo twagendaga tubereka abantu bajya kubica nitwo twari twarasigaye duke naragiye rero ngiye Butare nsanga ngeze iwacu abantu bari kuri komine niho bambwiye ati mama na mukuru wawe barapfuye bishwe n'inkotanyi kandi ababimbwiraga bari barinzwe n'inkotanyi nyine z'insoresore zari ziraho kuri komine ati babicanye na mama wanyu na nyoko wanyu murumuna wa mama bamwicana na se wabo wa mama bamwicana na murumuna n'umwana wa murumuna wa mama wundi babasanze ngo nyine ari abantu benshi bishyize hamwe bavuga ati intera hamwe ziragiye inkotanyi niziza ziradutabara twebwe ntacyo twakoze natwe turarokotse bishyira hamwe ari benshi noneho rero ubwo we yongwe yamaze kubona nyine genocide irangiye ngo yaratashye ajya kureba iwabo ageze yasanga nyine barahariimbaguye nyina nta wari barahanahashenye noneho we icyo yakoze ahereye ku muhanda bari batuye iwabo ku muhanda n'iwabo mama aho bari bari naho abantu bose yishe ni abantu bari batuye ku muhanda anyura ku muhanda yafashe nk'ibirometero 12 agenda yari ari kumwe noneho n'utundi duhungu utwo duhungu sinzi aho turi agahungu kamwe nako katurukaga iwacu kari ako kwa mahenga nako ahantu bitaga kwa mahenga iwacu kari karagiye mu nkotanyi n'undi witwaga nta zina namenye ariko yari umuntu w'ahantu igisororo ahantu bitaga iwabo iwacu igisororo nawe yari umututsi yari yagiye mu nkotanyi ahantu bitaga kwa ngoga nibo rero yazanye baza ari timu noneho baraza uwo bashyikiriye barica imbunda ibyuma noneho rero we yaraje ngo akajya abwira abantu n'abamujeho bamwirukaho bazi bagiye ngo baramubonye ni umusirikare n'uw'iwacu n'umwana wacu aje no kudukiza bavamo n'abatutsi bari bihishe bose baraza ati yongwe yaje ubundi twamwitaga yongwe iwacu yongwe yaje uyu none avuga ngo mwarokose gute ngo nuko ngo mwari inshuti z'interahamwe pya agahita bica noneho aragenda ajya ahantu bitaga kwa Amerikiyadi aragenda ahasanga umudamu uwo mudamu yari umugore w'igishongore w'umututsikazi abantu bose bakundaga iri nyirabukwe ye wa koroneri Munyengango noneho agezeyo damu wari wacuruzaga za byeri agacuruza n'indakamirwa ariko abantu bari baramuproteje kuko amaze gupfakara yagiye abyarana n'abantu benshi harimo n'abahutu noneho baramuproteja ku buryo nta kintu n'umugabo wa mbere yari umuhutu daeri ariko noneho afite umuhungu ahubwo yabyaranye n'umututsi witwaga Aloys Twagira Umugabe we uwo muhungu yari yaravuye i Kigali afite n'umugore umugore watwite baza guhungira kwa nyina bari bakiriho abantu nta muntu wigeze bakora noneho ahageze umukecuru ati mama we mwana wa Sakindi mwana ngwino nkwakire ngo abaha indakamirwa inzoga y'indakamirwa ngo na za byera arabazimana noneho yongwe kuko niwe wari ubahagarariye niwe wari uhagarariye iyo timu niwe wari uwayoboye avuga ngo wambaga akazi y'agakecuru we ngo urampa inzoga ngo ngiye ninde wakubwiye ko nzi ngo nywe inzoga ngo ahubwo ngo ari we wicara ngo yinywe aramufata amwicaza hasi mugore ntiyanywaga inzoga yarwaraga igifu ayimunywesha ku ngufu inzoga y'indakamirwa y'urwagwa zimwe badakira mu amazi
barangije bavuga ngo yinkwimare akajya musukira ngo ayinkwa yimare noneho barangije ngo nimumwice abwira abana ngo nimukora akazi noneho baragenda bamukubita yasuka y'amenyo yasuka ifite amenyo urayibona ye niyo bamwicishije bamuhondagura kugeza apfuye hari umukobwa rero yarafite witwaga Karara nawe yari yaratashye yabaga I Kigali ariko akuze baramufata baramuviyora ku buryo bamusize yabaye paralize ubwo nabo bayongwe ba Eugene turi kuvuga ba Eugene yongwe noneho ubwo Eugene yongwe ahita Eugene Sakindi ngo ahita ategeka umwe ngo docteur ngo rebe uwo mugore twite ngo musuzume ngo umukorera akazi umugore baramufashe wanuza uwo mwana mu docteur yabwiraga se ni docteur indi nabo basirikare yabwiraga nabo basirikare bari kumwe nyine barimo bicana ngo fataka ngo suzumwe umugore ngo mukorera akazi arangije ngo umubyaze ngo umusuzume ngo namubyaze barangije baramufata baramusatura umwana agwa hasi n'umugore ahita apfira hagaramira ubwo noneho byamaze kugenda gutyo umugabo w'uwo mugore yari hishe ahantu kwirembo kwa nyirabukwe yishe ahantu mu mizoni bari muri aga mu mizoni bari urabona twa byawe ndi biti mizoni bari barubatse ku rugo bigakura bikamera nk'umusatsi bigakwira hose bo baragiwe yaragiyemo yicarana n'undi muntu uwo muntu wababonaga niwe waje kumbwira inkuru uko byagenze noneho ubwo abonye basatiye umugore we aravuga ngo yongo rwose ngo tubabarire bamaze kwica nyine ngo tubabarire ngo muri munyica umugore ngo gyewe ngo nari ndi mu nkotanyi ngo dore n'ibyangombwa arafite ngo ipapuro yajya agatanga imisanzu ngo imisanzu itanga witanga hiki ngo nimubanze munyereke aho mama yagiye ngo nimunyereke ngo aho ngo kade wacu yagiye niko yababwiraga ahita amurasa na warambarara aho ngaho so ubwo yarahavuye sinzi undi mugabo waje kumuhagarika ati mwene Sakindi ko nta kintu twakugize urashaka ibyo bintu urimo ukora ku musozi nahita murambika noneho aba nk'imbwa yasaze aragenda rero arasa aza kugera aho ba mama yari ari na mukuru wanjye ubwo nawe bari hanyuma se Prudentienne singuciye mu ijambo ariko ndabaza nk'ibyo ni bya bindi bitaga kwihorera urabona njyewe ubwa mbere nabo numvaga ko ari ukwihorera ariko noneho harimo no kutihora harimo n'uburakari na revenge n'ubugome kuko noneho yaragiye n'umututsi umubwiye ati nari ndi no mu nkotanyi nawe akamwica n'abatutsi basohotse hari nk'umusaza wari wahishe abatutsi ngo 20 yatanze n'inka ze w'umuhutu yarabahishe muri prafo harimo n'abakobwa n'abagore bari bamanutse baje bumva ko amahoro yaje aje arabafata arabarambika arabica ngo ntacyo ngo mwasigare ngo mama yarapfuye ngo ntacyo mwasigare yabanje baragiye ngo nikerekana ko mwari ifite izintera hamwe arabafata arabica abwira uwo musaza ngo tungo ngaho ngo nigasigare ngo kazapfurwe yaragiye amaze kumwicira n'umukazana n'abuzukuru bose barangije amusigaho ngaho aragenda biba muzi mwese abantu ndumva mwari muzi aragenda none hageraho ba mama bari kumwari timu y'abantu nyine ngo bishyize hamwe abicanye nyine intera hamwe zari zarangije kuva mu gihugu bo bishyize hamwe ngo inkotanyi ziraje zibakize bamubonyera ati mwana wa Sakindi ati tugize imana ushatangira nyine babakubita ibyuma babakubita amafuni barabarasa ushoboye kwiruka nk'uwirutse bakarasa mbese amaraso yarahanuka icyo gihe arakomeza aragenda ageze aho ngaho muri iyo timu bishe mama bishe se wabo wa mama n'umugore we bica mukuru wanjye bica murumuna wa mama bica n'akana kara ka mukuru wa kamurumuna wa mama kanda kana mama wa yarabere nyina wabo ubwo rero yaramanutse agenda kumuhanda nko mu birometero 5 ahantu marume yari atuye ubwo nuvuga ko yagendaga yica n'abandi ahantu marume yari atuye naho aragenda yica marume yica n'umugore we n'abana be 5 noneho akandi gashya rero niba mwese muzi umuntu witwaga Sebera Ferdinand yajyaga akora yirukanka yari afite mukuru we witwaga Desire yajyaga yirukanka akaba uwa mbere akaba noneho yari afite Sebera Ferdinand wajyaga akora kurusi y'amagare akaba uwa mbere mu Rwanda abantu benshi bari bamuzi yaramanutse amugeraho ikintu yamukoreye yafashe baramufashe
baramuboha bamubohera kuri matora ya bari bavanye mu nzu yaryamiraga bamubohera kuri iyo matora bamuhagaritse bashyiraho peteroli bamutwika bona so ubwo rero uwo munsi amaze kwica iwacu amaze kubica yaratashye aragenda none ikintu yakoze yaragiye kuko ngo yatwaraga ibingira niwe wamutwaraga ari umushoferi wa bingira na rimwe ngo baranazanaga nyine n'ubwicanyi bwinshi yakoze yahagarikiwe na ibingira baragenda noneho azana imodoka ya kamioneti ngo yari Mitsubishi akajyaza ku musozi agatoragura utwo abonye wese agatoragura abonye se agatorakana azana abasirikare noneho bakabajyana muri iyo kamioneti kabine bakabajyana bakajya kubicira ku kabutare bakabanyugunya ngo mu ishyamba rya Rubertumu noneho ibyo rero ntibyari bihagije bafashe noneho timu y'ibingira yohereje noneho timu y'intuze nyine y'inkotanyi nyinshi zabishi nyine bajya kurangizanya Ruhengeri yose bahagiye noneho bafata Rizinde Majoro Rizinde uriya Rizinde yari afite umugore we Mariliz yaturukaga iwabo ku musozi nawe yari yaramushatse ahantu hitwaga kwa Sefu Kusaveri akaba yari afite nyina w'umututsi kazi ariko na se numvaga ngo umuhutu ariko n'abantu bagaragaraga nk'abatutsi we Rizinde rero yaragiye agenda afata muramu we umusaza w'umugore we bafata ngo za mikoro ariko bababwiye ariko bayibingira abo ba Eugene aribo bafata muramu wari Rizinde Rizinde bafashe Rizinde bafata na muramu wari Rizinde barababwira ngo bafate mikoro mikoro bajye ku musozi bahamagara abaturage ngo bajye mu nama mwirango ahantu bita mwirango barajya ku musozi nimuze baturage mujye mu nama mujye umutekano waje nimuhumure amahoro yaje muze tujye kubaka igihugu nimujye mu nama mujye kuganira na n'inkotanyi zafashe igihugu murebe uko twakubaka igihugu none abaturage rero bagenda bajya mu nama bagiye gukora inama y'inkotanyi bababwira ko bagiye gukora kubabwira uko bubaka igihugu baragenda noneho ba Eugene n'abandi nyine n'iyindi timu nyine bafata amamodoka bakajya bafata abana bakababwira ngo babajyanye mu gisirikare mu bajyanye abana mu gisirikare ntibagaruke na Eugene arimo so we yagiye ahinduka umwicanyi wa ruharwa noneho rero njyewe barabimbwiraga ntivuga ngo inkotanyi zarabishe nari ntaramenya ko ari Eugene sakindi nabimenye ejo bundi rwose ku buryo Eugene yaje no kunshakisha hano aje muri Rwanda Day muri mu 2013 baje muri Rwanda Day ashaka kuza kuri ari wanjye ariko ngo yari afite umugambi wo kuza kunyica noneho ndamukwepa ku buryo namuhaye undi muntu aramuraza ariko tuza guhura duhurira Londere turaganira n'abandi bari kumwe n'izindi n'abandi bishi bari kumwe ubwo noneho duhana telefone ku buryo twajyaga tunaganira akambwira ngo nudaceceka ngo nawe nzakwica ngo n'umwana wawe ukangisha nawe nzamwica ngo ntawe tutagera naho turahagera akabikubwira gutyo ntiyajyaga abimbwira noneho rero umwana umenye ko ari we wishe mama naramuhamaga n'umwana ni koko ni wowe wishe mama burya arya amagambo yose rindira gato ibyo yabikubwiriraga ati nudaceceka nawe nzakwica n'umwana wawe nzamwica n'umwana wawe wowe wari utaramenya ko ari we wishe famiye yawe yaje kundeba ntaramenya ko ari we wishe famiye yanjye ariko musaza wanjye wabaga mu Rwanda yari abizi kuko bari baramucecekeshe none hagatinya kubimbwira kuko yari azi ko ati nimubwira azabisakuza none nanjye bandangize ariko n'ubundi ntiyabuze gupfa so sakindi rero noneho ubona ibyo nkubwira yamaze gukora ibyo ngibyo nyuma yaho naho yarakomeje noneho uwabonye wese akajya yica ku buryo yabaye umunywa w'amaraso noneho kubera noneho ko ari kumwe no muri urwo rugo rwa Kagame na Janete nyine n'uwo mwene wabo wirirwaga sana yabanje kuba umusirikare abivamo aragenda ajya ngo gukora ku rukiko ku Nyarugenge genocide ikirangira ariko nyine yari bwari uburyo bwo kugira ngo nawe ajye abone uko ajyana gufunga abantu nibwo rero bamujyanye muri Republican Guard bamwe batambara uniforme nyine bamwe babamaneko bo mu rwego rwo hejuru ubu rero nicyo akora ariko akaba akora n'ama business nyine ari entrepreneur niwe bakora ibiraka niwe bafite ibintu byose
ayo ma kampani yose bose nibo bayajera nyine wayafite ariko akaba ari umwicanyi nkimara kuvuga inkuru yanjye uko namenye ko ari sekindi wanyiciye ubundi wirirwa gasana se sinawe ukuriye bari abajepe barinda president exactly na nkimara kumenya ko ari we wanyiciye naravuze ngiye kujya mu Rwanda ngiye nzana njayo nje kumureba noneho abantu etabita uwakubwira n'umuntu utarunzi bakoze ko bashoboye ku buryo bashakishije nimero yanjye arambwira ati wokabyara we natwe yaratwikiye ntuzajya ati none yabaye umwicanyi warurangiza bambwira n'ibyo atunze byose yabaye umwicanyi ntuzavaho ati niwe uzakurangiza atahubwo arakurwaye ati kuko wiri gusakuza arakurwaye so kuba rero sakindi yarishe uwo muntu ntabwo ari we wenyine yishe n'abandi yarabamaze ari muri iyo timu nyine mu rwego rwo hejuru igenda yica urumva abo nabo mwamenye byinshi nabo mwamenye yamaze abantu bamaze abantu yamaze abantu nyine n'ibyo nkubwira ariko ubwo nyine akaba afite mura nyine se wabo w'umusaza wavuye Burundi akaba aturanye na musaza wanjye nyine aho yarari hari utwana twahasigaye utwo ngutwo uwo musaza aradusura ni utwitaho ni utureba intamuna gye nibyo rero mvuga abantu ntitukabafate ngo tubitiranye Eugene Sakindi yavuye amebe kirumbo ariko aracyafite bene wabo bakiri bazima ntabwo gye nzajya mfata umuntu wese ngo mushyire mu kwebo kame we yarangije gusara yabaye igikoko n'abaturage barambwiye ati nantangaha araza akaduteroriza iyo yagiye iwabo ajyana abajepe nibo bamurinda afite abamaneko iyo atangiye ngo ashaka kujya iwabo ku musozi nyine kureba uwo se wabo cyangwa agiye kureba imva ze wabo kuko ngo yanahubatse arabanza akahereza ibamaneko bakagenzura nyine ngo bakumva amakuru ko bamuvuga iyo agiye agenda nijoro agenda n'abasirikare n'abajepe nyine baba bamushagaye so ubwo rero nguwo Eugene Sakindi si ubwa mbere abantu barandahiye ati ibyo yakoze muri jenoside yarabikoze ahubwo biroroshye ati ibyo akora ubu ngubu biragatsinda ati n'umwicanyi umwe mu rwego rwo hejuru kanine arahagarariwe arahagarikiwe abo ngabo nyine b'abanzi yajyaga mbwira ati nawe nzagukuraho ati abanzi wese muri shuka ati nta nubwo muzapfa mugeze mu Rwanda ati tuzabarangiza nari ifite telefone twajyaga tuvugana kuva yaza kunshaka nyine muri Rwanda Day ariko yageze aho nkajya muserereza ageze aho agomba kuba yarahinduye telefone kuko yarapfutse cyangwa yahinduye telefone kuko najyaga mumusereza nkamutuka nta soni wambwaye wabaye ibi nuze umwicanyi ko umuryango wawe ari imfura ko twese twaboneragaho urugero soko yari imfura yakundaga abantu nyoko yakundaga abantu kuki wabaye igikoko bigejejeho ababyeyi be barapfuye ise yapfuye ise yabanje gupfa mbere ya jenoside yishwe n'indwara nyina we niwe wishe muri jenoside ariko ndakubwira bari abantu twese twakundaga ntaki Eugene yagiraga amahane na kera yagiraga amahane ariko yari afite bene nyina ari umwana hariho ko noneho ngo hari na mukuru we bishe wari warokotse inkotanyi zishe wabaga mu Kiyovu cya harya hepfo nyine abana na mushiki buriya nyine uriya sumuta inkotanyi nizo zamwishe ngo nizo zamwishe ubuse yari umwana mwiza usa neza cyane twaramwitaga ngo ni Yezu twaramukundaga twese ku gasozi yari umwana ugira ikinyabupfura noneho rero ngo yari yaragiye kwiga rimba umuseminari uwo mukuru we noneho rero aza kuvamo agira ikibazo mba yaragize ikibazo mu mutwe aza kuvamo avamo none haragenda abana na mushiki we yabanaga na mushiki we mu Kiyovu bararokotse rero noneho ngo inkotanyi sinzi ukuntu yahuye nazo arimo agenda mu muhanda sinzi ukuntu zashyogoranyije zimukubita isasu ziramurasa tuyira harya hepfo mu Kiyovu bose ni amaraso masa abicanyi abicanyi we wa muntu namumenye uwo wafatanyije n'uwo mwicanyi wakumariye umuryango wafatanyije na
na Egide na Eugene Sakindi yitwa nundi mwicanye nkawe witwa Kamuronsi Eve. Kamuronsi Eve. Yego. Aba nibo nibo bafatanyije kwica Dr. Twagiramungu. Biriya twari twavuze mbere. Nari uziko nari nibagiwe izina ry'uyu Kamuronsi, urumva ni izina izina rya ry'umwicanye nyine. Kamuronsi Eve. Amine, ntabwo nshatse kuvuga ko abitwa ba Kamuronsi bose ari abicanyi, uwitwa Kamuronsi ambabarire, n'ubwa mbere naryumvise, naryumvanye uyu mwicanyi. Nanjye n'ubwa mbere ndyumvise. Ngo Kamuronsi Eve niwe wafatanyije na Eugene Sakindi, ariwe umaze kutubwira wakumariye umuryango. Nguwo wampekuye, nanjye ubwanjye yarangiye kunyica none ngo azanampekura, ngo n'ibya n'abanjye bose nzabamara, azabamare rwose, nawe ubwe ntazapfa neza, ntazapfa neza. Kwa jinara Yesu ntabwo azakubona. Urabona buriya kiriya gihe yarakubwiye ngo araza gucumbika iwawe, nuko nyine yari kuza akagera ninjoro akinjiza abandi bicanyi babo, uretse ko yanakwiyicira ubwe wenyine. Yari kunyirangiriza akagenda akajya muri hoteli, kuko bari bashatse hoteli. Yari kundangiza yenda n'imodoka yamuzanye, akagenda agasimbira mu modoka igahita imujyana. Abunda kumujyana kandi bikibagirana bati bakaza bati nabagize imana banami bamwisha, ariko muri ibyo bihugu muri icyo gihugu urimo ntabwo byari kugenda ubusa, bari kumufata. No, ubwo rero yarandase nyine yubira mubabaza, nibwo yafashwe uwo nari namubwiye ngo amucumbikire, barakomatana nawe, nza kumenya ko nawe yari maneko w'inkotanyi, ahubwo agenda asimbutse impunyisha. Ariko uzi abantu nagiye bangendagaho Tabita hano nini, nta muntu batari baranziritseho, ariko nta muntu washoboye kunyica. Nawe rero nibyo nakubwiraga, Imana hari icyo yadusigiye twebwe. Uriya John Ntwari William arapfuye, ba Kizito barapfuye, ni igihe cyabo cyageze, natwe igihe cyacu nikigera, nibwo dushobora no gukora ibyo dukora, bakumva yenda imodoka yatwishe cyangwa twapfuye urw'ikirago, ariko yowe yemeje kujya ku rugamba ntucogora kuko bije umwe. Ni nacyo baba bashaka ngo bice umuntu umwe duceceke. Ntidushobora guceceka, iyo ari cyo Imana yagusigiye ugomba kugikora. Niyo mpamvu nta bwoba ngira, kuko aho narokotse amacumu nkabyuma n'inama byose banjyana ngasigara ndi umwe, abandi bakabica, nge mbona ko ibyo mvuga ni ubuhamya Imana yampaye bwo kuvuga, kandi nkazagira ababwumviraho bakabwigiraho, bakumva ko ari umuhutu ari umututsi ntacyo bapfa, ari shitani yabagiyemo, abo shitani yatwaye tubareke bagende, ariko twebwe turi bukiri bazima nitwiyunge, nitujye hamwe, twongere dusabane, tuza n'ubumwe bw'uwo twari dufite. Numva ko ubungubu ubumwe twari dufite twe twabaga mu Rwanda, kwa kundi abantu bafashanyaga, wajyaga kuva hano ukajya gusura umuntu uti ngiye gusura Tabita simuheruka, ukishima ukambona ugasanga ibiryo byahiye, wanyite gutananzi konza ukangaburira ukajya kungurira kagwa kagaje n'ikinya n'akabyeri, ntibikibaho ngo umuntu aragenda watunguka ahantu ibiryo babinahiba bakabihisha. Ariko twebwe siko twavutse, siko twakuze, tugarura wa muco twakuriyemo, tugomba kubwiriza abana bacu bakazongera bakawugarura, kuko twebwe abahutu n'abatutsi ntabwo twigeze tubana nayo, tubanishwa nawe n'abanyendanini, ari nabwo Tabita aba bantu baroze, ntabwo ari ukukubita amafuni, baroze n'abanyarwanda bose. Kare naje kureba, maze iminsi ikurikirana ibiganiro no mu bakozi b'Imana, barabaroze byabagezemo, aho umupasiteri umwe afata undi, iyo bashaka kugukubitaho icyaha bakwita kuri kigarasha, iyo ubaye kigarasha noneho nawe urasara. Umva Prudentienne, biriya ni inkotanyi zibikora kugira ngo barangaze abantu. Urumva, bakoresha bariya babita ngo bapasiteri, ngo nibari ba Claude, ngo ba bishop ntazi ubwoko, ngo ba potre, ngo hariya uriya potre yitwa nduriya uvuga
mutabazi noneho ariko yo twatewe n'amashitani y'ikuzimu n'amashitani n'abadayimoni icyo bakora bafata bo ngabo bose bakabashyira mu kwirirwa basebanya mu kwirirwa bavuga iby'Imana yaberetse babeshya bavuga ubusa kugira ngo barangaze abana b'abanyarwanda nibica Ntwari William nihagira ubikurikirana nibica Kizito Mihigo nihagira ubimenya ibyo bari gukora barangaza abana b'abanyarwanda bavugiye muri Pasteur Claude na Ntuze na Nderana ndamwibagiwe ayongwe niba ariyongwe ntumva hari nuko umudamu hari undi mudamu witwa Pasteur inde ikamwibagiye DC fite zina rijya kumera n'arimo kandi mureba mukaje mutesi niba ari umutesi niba ari inde ntabwo ari umutesi nundi ndamwibagiwe DC none warimo kuvuga noneho ngo yareze Claude kuko yamwisi Eliane witwe Eliane Eliane nundi iyo timu irimo Eliane na Pasteur Mutesi nundi wo wundi ndamwiba Serene. Pasteur Serene. Rero ntuze Pasteur Serene nimba yaravuze ngo abakene ngo bazajya mu muriro Imana ntibayemera. Ariko rero rasobanura ati ibyo nashakaga kuvuga ni uko iyo uri umukene uba ufite ibintu byinshi bigukoresha ibyaha. Ufite abana baraye ubusa kwemera ukajya kuba indaya. Wabona umuntu ufite isakoshi ukayimwaka. Ati ntabwo nigeze mvuga ko atariko ati Claude yaramfashe anyita ko amafaranga nyafite nayo fite arayo na arayo nkura mu bigarasha ati none ati nagiye kumurega ati byo bivuna muheto by'ibigarasha ati mfite umugabo wanjye umva rero ibyo bidafite umumaro ayo matriku ubwo bujajwa nibyo FPR ishaka kwa abanyarwanda bakora barabanduje nyine uru umuntu baravuga ngo ni kigarasha akikanga ati nanjye baranyica kuko barabahahamuye iyo ibigarasha no kugira ngo bafate umuntu bamugire igicibwa yes nawe wabikwita uti noneho ndabigenza ne kuko banyise cya kintu ko nkorana n'ibigarasha ibyo bivuna muheto kandi n'uzo abantu uri mutu ko ari bivuna muheto ko arimo barimo nakivugira nibyo udashobora kuvuga ni ukuri koko biteye ubwoba yes abicanyi reka ngaruke kuri aba bicanyi twongere tubavugeho gato tumaze kuvuga ku bicanyi babiri Kamuronsi Eve Eugene Sakindi reka Eugene Sakindi tumutinzeho waruvuze uti sinzi ikimana yansigarije Prudentienne ngiki ikimana yagusigarije niki ngo utangwe ubu buhamya uvuge mu mazina yabicanyi uzi wiboneye baguhekuye bakwiciye umuryango wari uvuye muri genocide urokotse abicanyi baraza barawurimbagura yes abangaba ba Eugene Sakindi n'abandi bari kumwe bafatanya bose bazamenyekana n'ikimana yagusigarije kuko umunsi numwe aba bose ibi bakoze bikabagaruka ku mutwe ese buriya bafite amahoro iyo uba mu buzima bwo kwicana keretse niba Imana yarabaremye ukwabo tutazi badafite uyu mutima badafite uyu mubiri badafite simbizi uko nabivuga mbwira ukuntu umuntu yakwica abantu babiri batatu bane batanu akajya aryama agasinzira nawe ko barutinya hari igihe Eugene uriya Sakindi bigeze kumutega yaratajya agendana ntabwo icyo gihe ngo yagendanaga n'abajepe bigeze kumutega abantu bamutegera ahantu babaye nyine abaida baramufata ngo nimba baramuzirikeze za senyenge ariko yari ari kumwe n'umuntu unundi noneho undi arasimbuka ava mu modoka ajya gutabaza noneho bandi basigara ngo baramufata bamuzirika za senyenge bashaka kumuniga uburyo ngo yamaze ngo ibyumweru nka bingahe afite ibisebe nyine ugira ngo ni shene nyine ariko kubera nyine ko nawe yari azi igisirikare ngo yari afite n'imbunda yirwanaho noneho babandi bahita biruka barirutse noneho ngo baza no guhungira Uganda ngo babasangayo nyine barabarangije bose bahita babicirayo ariko ndakubwiye ngo baramuteze nyine ngo yamaze iminsi yaratigise nibwo nyine bahise bamuha abasirikare ahagiye hose agendana n'abajepe ariko
nabo bantu bari bamuteze nta nta wahora yibeshya yuko ari we wenyine ushobora gukora mabi hari nabandi bashobora kuyakora ntazareba ukuntu nuri ya mu mukuru wabo mwicanye mukuru Kagame atinya urupfu ye ararutinya yahise ngo hahamuka icyo gihe yarahahamutse ndabonye ko umuntu wirirwe wica abantu bamukora hakahahamuka yemera ko nabandi abayagiye kwica baba babanje guhama baba bapfuye bafite ubwoba ese baba batekerezaho ko bidashobora kubageraho kweri ngo baba barwanira igihugu cyabo ngo batazakibatwara ni iyo mitungo barwanira n'ibyiza byose ntibazi yuko bashobora kubipfa bakabiri kumena amaraso y'abana b'abanyarwanda akaba ari byo babona ko bituma batazacyakwa icyo ubwo butegetsi bwabo kuko bazagenda icyo gihugu gisigara icyo gihugu kizasigara kizahoraho abaturage b'abanyarwanda baza barabica ariko ntabwo nta wapfira gushira igihugu nta kizaguma kibe mw'abanyarwanda ariko aba naya mabi bakomeza gukora bazagenda kandi bazagenda nabi cyane harimo inda nini n'ubucucu harimo n'ubucucu ko shitani n'abadayimoni barangije kuboza umutwe ubwonko bwabo bararangije kubwoza noneho byose birimanukira bijya mu mutima umutima wabo rero uragenda uhinduka nk'amakara nta kuntu rero bashobora kubireka uwamenye amaraso rimwe aba yarangije ntashobora gutinya undi muntu arica abana arica abagore yishe abana yishe abagore na n'ubu aracyabica uribaza kubona uri umukire ufite ibintu byose ufite ayo marava foro n'ibiki wirirwa ugendamo abasirikare babusha none ukagendana n'agafuni ko kwica abantu urumva hari ubuzima burimo se ese uwo mutungo urawinjoyinga kuko wari ufite ubwoba nayo mafaranga hari undi mwicanyi rero wa gatatu ushaka ko dutindaho nawe reka ngusomere cyangwa se nsomere n'abanyarwanda batwumva bazakurikira n'iki kiganiro nawe bamwumve hari ukuntu tutajya tumutindaho yatinzweho mu gihe Kizito yicwaga ariko ntabwo twagiye dukomeza kumuvuga ndagira ngo nawe tumufate umwanya kuko numwe n'abangaba nibo bagenda bagafata bantwari bakagenda bakabatorutira bakoresheje bwa bugome bw'ikuzimu bakabica n'urw'agashinyaguro kandi buhoro buhoro kugeza igihe babavanira mu mwuka nicyo bakora Eugene Sakindi uyu Kamuronzi Yves n'uwo nguwo wa gatatu ngiye kukubwira n'abandi tuzajya tugenda tuvuga buhoro buhoro reka ngusomere iyo tweet umuntu yaranditse ati umwicanyi Egide Ruzigamanzi amaze kunywa amaraso y'abanyarwanda benshi ku mategeko ya ruharwa Kagame binyuze kwa Dani Munyuza yagize uruhare directement kandi ayobora ibikorwa byo kwica Kizito Mihigo Maître Toyi Nzamwita Maître Donat Mutunzi Anselme Mutuyimana umusizi Bahati Inosa n'abandi benshi ubu kuri liste yongeyeho umunyamakuru Ntwari John Williams niwe wahitanye ntabwo ari we wenyine abafatanyije n'aba tuvuze n'abandi tutazi baba bari groupe y'abagenda bagashinyagurira abantu uyu nguyu rero Egide Ruzigamanzi nzamukorera ubushakashatsi bwimbitse uwo ari we neza aho yavuye ibye byose nzabikoreraho ikiganiro cyangwa nzasaba Jean Paul ubungubu baba bose ababazi azamutindeho mu kiganiro abari n'abasirikari we buriya aba yaranakoranye na barabazi amuvuge byimbitse uyu Egide Ruzigamanzi ni nawe bavuze banasohoye amafoto ye bayerekana watorutiye Kizito Mihigo kugeza avuye abo bantu nyine n'udufoto twabo bajye badushyira hariya
Kenny Sakinda iri kuri YouTube iri kuri internet ni na prezida wa mukura uje azuri kubaza aje bazidownloadinga bazibiki ubu niwe prezida wa mukura uyu umwicanye uje Kenny Sakinda niwe prezida wa mukura Munda agiye kuri Google rwose aramubona yarahari Fridanciane turimo turagana ku musozo w'ikiganiro cyacu ntabwo tugomba guhwema gushyira ababicanyi ku mugaragaro kubavuga amazina amabi bakoze bakora bagikora kandi bakomeje gukorera abana b'abanyarwanda banyarwanda banyarwanda kazi nimubamenye kuko igihe cyabo nabo kiraje kiregereje niyo mpamvu uri kubona ko bari kwica abantu batitangira reba uyu nguyu ntwari niwe munyamakuru warusigaye uvugira abaturage badafite kivugira niwe wenyine warusigaye rero mumenye ko nibyo twamenyaga bikeya byabakorewe iyicarwozo ryabicwa izi nkuru zose ntwari yakoraga mumenye ko tutazongera kujya tubimenya bagiye kujya bice nkuko basanzwe kuko abo ntwari yavugaga ni bake cyane abicwa ni benshi cyane ariko ubu noneho nabake twamenyaga byose birarangiye ariko reka mbabwire mwabicanye imwe ntabapfira gushira ejo dushobora kujya kubona tukabona undi ntwara aravutse kandi akuze mu munsi nijoro nawe atangiye kuvugira abaturage badafite kivugira Prudentienne rero mbere ko tujya ku musozo reka nongere nguhe ijambo rya nyuma hanyuma dusoze ikiganiro cyacu urakoze Tabitha kongera kumpa ijambo abicanyi ntawaza bavuga ngo barangize twagerageje kuba babarira imbabazi zacu bazifashe nk'ubusa ndabashyira mu maboko y'Imana ngo ari izabacira urubanza yaba babarira yabacira urubanza rubakwiye cyangwa I don't know njye mbashyize mu maboko y'Imana ibarebe ikindi mpamagarira umunyarwanda wese ahari hose yaba inkotanyi yaba interahamwe cyangwa reka mpere ku nkotanyi n'interahamwe zimaze bamaze kubona ukuri ko bashowe mu byaha batigeze bashaka kujyamo bivangure n'abakomeza kubajyana mu bwicanyi twebwe abanyarwanda tuzi ko turi abavictime kandi tuzi ko turi bazima tuzabategera amaboko niba dutegera amaboko tuzayakira twongere twubake sosiyete ya Nyarwanda uko yari imeze nicyo nifuriza abanyarwanda numva ko mugihe nzaba narapfuye numvise ko umunyarwanda hari yamenye ukuri yashoboye kwiyunga ari umututsi n'umuhutu barashoboye kwibagirwa ntabwo ari ukubyibagirwa gutambuka ibyashize bakareba imbere bakiyunga bagakorera hamwe bakiyama umwicanyi ubaroha mu kago uwo ari we wese niho tuzabona amahoro naho guhora tureba nayo ngwe ngo wowe umututsi ngo wowe ngo n'ubundi ngo wabanaga n'inkotanyi ngo wowe ngo ujute ngo wowe ngo nyamara ngo wari intera hamwe no ibyo tubyibagirwe turebe umuntu ubona ko ukura amaze kukubona twiyunge tubabarirane nicyo mbifuriza nta kindi nasa kindi jye ubwanjye nubwo muvuga jye narangije kumurenga sinkirakaye naramubabariye n'imbabazi zanjye ntiyashoboye kuzakira ariko Imana nizabimwihera niza ubu namushyize mu maboko y'Imana ariko sinshobora guceceka ngo akomeze yice abantu muhishire nave mu bana b'u Rwanda nareke gusebya umuryango we kuko umuryango we ndacyawuvuga wari imfura ibyo bakora ubusimbizi ariko wari imfura yonone uyu muryango we yarawushebeje abandi banyarwanda tabiturakoze nifurije abanyarwanda ko bazagera ubwo biyunga bakababarirana nta kindi murakoze Prudentienne ntabwo nabona uko ngushimira uvuze ibintu bikomeye reka nongere nange mbitsindagire
uvuze ibintu byo kwiyunga. Banyarwanda, banyarwandakazi, bahutu, batwa, batutsi, bakunda kudushinja ngo abatwa ntabwo tujya tubavuga. Jyewe hona nibereye umutwakazi, by the way. Byababizima umuntu ari naho yigiriye. Njyewe nagezeyo kuko kane batera nsanze abahutu ari abicanyi, abatutsi n'abicanyi, abatwa nibo ntajya numva babavuga. So ubu ngubu nibereye umutwakazi. Rero mwese bahutu batwa abatutsi, twabonye ko umwanzi wacu ukomeza kuduteranya ari ababicanyi batumazeho abantu. Njyewe nemera ko umuntu wese ku giti cye wakoze amahano yaba yarashutswe, ntuzaze kumbwira ngo baranshutse nica mugenzi wanjye, ibyo gihe ntabwo mbyemera. Uwakoze amabi wese agomba kubihanirwa. Ariko icyo nshaka kugeraho, waruvuze neza, nuko mwabonye abaduteranije abakomeza kuduteranya. Nimureke izi nzangano zo gukomeza gukurura inzangano hagati yacu, tuzishyire ku ruhande, twubake muri iki gihe kiri imbere. Kuko izi nkotanyi ababicanyi ntabwo bazahoraho, ntabwo bazahora ahangaha. Igihugu hari igihugu ki, hari ubutegetsi buzaza buri ahangaha imbere, ari nabwo duharanira kandi twifuza ko azaba ari abayobozi bashingiye ku bumuntu, bafite ubumuntu muri bo, batari abadayimoni bavuye ikuzimu nk'aba ngaba dufite muri ibi bihe. Njyewe rero nanjye nkababwira nti ntabwo njya muri bya bindi byo kuvuga ngo kubera ko ngo abaje ngo bavuye Ubugande ngo batwi. Oya nta excuse irimo. Ushaka kubisabira imbabazi yabisaba imbabazi akabyemera, nako ntabwo waza wica abantu ngo nuko ngo waje ngo usanga abandi barapfuye ngo wumve ye za trauma zibaho. Icyo gihe twarakirenze, yenda reka tubyeme. Ariko se noneho uwica ubu aricirike, iyo trauma yayifite imyaka mirongo itatu irashize bica biyongeza. Icyo nari ngiye kuvuga rero, aba mwebwe banyarwanda, banyarwandakazi, aho wavuye hose, waba ravuye Bugande, hari abantu njya mbona bisararanga ngo abantu ngo bavuye Bugande baratumaze. Ntabwo ari bose, ntabwo ari abantu bavuye Bugande gusa, ntabwo ari abavuye Burundi gusa, ngo ni abavantara, ngo ni biki. Ibi bintu twarabyamaganye, tuzakomeza tubyamagane. Hari abantu bavuye Bugande binjiye bari kumwe na ba Rwigema batera batangira iriya ntambara, nabo bishwe, abandi barahunga, turi kumwe hano mu buhunzi, barabica barabamara, n'udusigaye barimo baraduhungisha. Ntureba uriya Robert uko bamugize, uriya ntiyarwana igihugu ari umwana, ntiyagiye mu gisirikare ari umwana, ariko reba ibyo bamukoreye. Exactomo Robert Kabera, yes, bose mwakurikiye ikiganiro twakoranye mu minsi ishize, baramumenesheje n'ibyo bamukoreye byose, mwarabyumvise. Umuntu wagiye mu gisirikare ari umwana, ariko ntibanaretse ngo anasaze, bamukurikije bene wa uriya. Numvise yuko bavuga ko na se wa Robert yari umusirikare ukomeye, nawe bamwiciye ku rugamba bamaze kwica Rwigema. Yego, nawe bamwiciye ku rugamba. Ibyo nabyo tuzabigarukaho. Yes, nzongera mugarure na azatubwira byinshi kurushaho. Hari uwabimbwiye nanjye nzashakisha Robert mubaze, kuko numvise avuga ko na se bamwiciye ku rugamba. Nibyo yarabivuze, bamwiciye ku rugamba, nanjye yarabimbwiye, bamwiciye ku rugamba. None reba n'umukomokaho umwana wagiye mu gisirikare ari umwana, reba uko bamugize, baramumenesheje, arimo aricwa n'inzara, ari mu gahinda kenshi kubera bariya bantu igihugu yarwaniye, umubyeyi we wagitangiye amaraso, bene wabo batangiye amaraso. Ariko reba ibyo bamukoreye, barakimubujije, bamugushije ishyanga, bagize gute shaka, bamutesheje umwana, abana be baramubeshyera ibintu biteye isoni, bamuteranya n'abana be, n'agahinda n'ishyano, ni ibintu byabikuzimu. Ntabwo ari abantu rero bariya bantu, kubera n'amashitani yabo, bimwe numvise ko babagurisha. Hari abana bakoze ikiganiro bavuga ukuntu ngo bagurisha abakobwa, ibene bantu kubera
Ya uherutse kuvuga akantu keza uvuga uti n'amadayimoni yirirwa baseka ati ntabwo turi babi nk'abariya kariya kantu karajeje ko wakareba ugasanga koko niko uribaza kubona ushinja umuntu ngo yaviyoye ngo yarepinze umwana ni ubashaka ibintu by'ibipfapfa bitagira ibipfo na ruguru bakajya gushinja umuntu vrema ariko ubona ko ni ndubyemera biriya bintu nuko ukuntu batarutira abantu sinkeka ko n'amashitani y'ikuzima bikora ni naho nari mvuye bafite ubugome bw'indengakamere umugani nabi kuzimu bifata ku gahanga bagaseka bati umva atababo baraturenze nabo barabarusha barabarenze ubugome bafite ni ishyano ibyo rero icyo rero nashakaga kuvuga ntizimbye mu magambo prudentielle ni ibyo ngibyo narengiye kuvuga nti abari abavuye aha n'ahariho hose ari aba ubu se reka nkubaze Prida waruzi ko abantu benshi bakoreshwa mu kugambanira bagenzi babo ari abacika cumu ari abakuriye mu Rwanda cyane nabo muvindi mwe ahubwo nibo baguteza nabo barabatorotira bakavuga ati nimutakore ibi nabo nabene wanyu barabakoreye donko aba bantu bafite ubugome bw'indengakamere ku buryo bamaze guteranya imiryango barashenye imiryango byararangiye basubiranyemo nta muvandimwe cyumvikana n'undi ababyeyi barahanganya ababyeyi bahanganye n'abana babo mbese induru zaravuze rero icyo nari nshatse kugeraho nuko nimufungure ubwenge n'amaso banyarwanda banyarwandakazi nimuve muri aya yo kuvuga ngo abavuye aha twese turababaye bavuye mu Rwanda babaye abicanyi barabakoresha mu bwicanyi abavuye muri Uganda barabakoresha mu bwicanyi abavuye Burundi barabakoresha mu bwicanyi abavuye Congo barabakoresha mu bwicanyi hari n'abandi bagiye bavaho hose bahohotewe nk'uko wavuye Uganda yahohotewe nk'uko wavuye Burundi yaho nk'uko bavuye aho hose bahohotewe rero aho bigeze ahangaha ntabwo ari umwanya wo kuryana ngo uri umuhutu wowe uri umututsi wowe wavuye aha no nibabireke ibi bikwiriye guhagarara harageze ko banyarwanda tubona ikidutanya ibiduhuza biruta ibidutanya uwavuye Uganda nibamukoraho namena amaraso tuvuze induru uwavuye Burundi namena amaraso nibamutoteza tuvuze induru wari umucika cumu tuvuze induru umuhutu wari uri mu Rwanda cyangwa wari uri hanze tuvuze induru icyangombwa ni uko tureba umuntu nta kindi umunyarwanda wese asaba Imana imusubize umutima muzima ikindi kandi aho tuvuze aho twavuze haruguru nuzakora mabi avuye aho ngaho hose tuvuze yabo umuntu yamutse tumwamagane twivuye inyuma nicyo kizagarura ubumwe kuko abanyarwanda tugeze handi twishishanya birenze ikindi gihe cyose nta munyarwanda ukizera undi ntibishoboka iyo waba muri abavandimwe turikangana kubera iki kubera ibi bintu batuzanyemo turicana turarogana ubu none ngo n'uburozi bugezweho uzabyumve no mu Rwanda bariya ba YouTubers bo mu Rwanda nta kindi bavuga bati amarozi bashaka barorera kuko abantu bamaze guhaguruka wumvise ibiganiro hari abana njya numva bavuga bihishe ariko baravuga wagira ngo ahubwo nibamaneye ku baba babavuyemo basigaye babavuga abasore babiri radiyo yitwa ngo riri Life Rwanda baravuga mana yanjye baravuga biteye ubwoba aba bantu bashaka bava mu gihugu bakagenda kuko umunsi umusozi uzabagwaho ntibazabonaho dore aba nabo ni bantwari baje n'abandi bazaza erega nta kuntu ibi bintu bishobora gukomeza kuriya harya abanyarwanda ngo umuntu uramusunika ukamugeza ku rukuta bikageraho atagishoboye kwinyagambura naho yinyagamburira akora iki arakugarukana abanyarwanda bamaze kubageza ku rukuta ngo wirukana intwari kera yarangiza ikaguhindukirana niko bavuga
Numari ni umuntu w'umugani gutyo wirukanka n'umuntu kera warangiza agashira kubwoba. Agashira kubwoba niho abanyarwanda bageze ni bashiri kubwoba kuko baraceceka barabica baravuga ni bahaguruke birwaneho aho bigeze ahangaha kuko twatewe igihugu cyacu cyatewe nabicanyi nabicanyi badafite ubwoko bada nta bwoko bagira ntihazagire nuvuga ngo murawe nangwa igihugu ngo gitegetswe n'abatutsi abahe Kagame nta bwoko agira reka nongere mbibibutse Kagame yica abahutu Kagame yica abatutsi Kagame nta bwoko agira ubwoko agira nubwo abamusenga bagahora bapfukamye bati icyo mvuga cyose muvuge Yesu mwidishye hari umututsi muzima ukora biriya hawe so ari na mashitani nkuko wabivuze n'abadayimoni barabarenze ahubwo arabarenze banyarwanda banyarwanda kazi nimureke twamagane abakora mabi ababicanye tumaze kuvuga reka mbasubire mu amazina mwongere mu bumve hari Kamuronsi Ive Egide Ruzigamanzi na Eugene Sakindi ari we wishe umuryango wa Prudentienne arawurimbura afatanyije n'abandi tutaramenya amazina ariko nabo tuzabamenya reka mbabwire ngo mwebwe mwabicanye mwe mwemera mugakora iby'umwicanyi wanyu mukuru ababwira mukemera mukabikora mukaba mwarabaye amarobo yabicanyi mumenye ko bizabagaruka n'abandi mwebwe tutaravuga tutazi cyangwa nabo tutazi kuko igihugu cyose bakigize abicanyi mumenye ko namwe ruriye abandi ntabwo rubibagiwe turarangije ikiganiro cyacu Prudentienne ndagushimiye cyane kuba wongiye kuza ugatanga ubu buhamya bukomeye ikintu cyose gikora ku muryango w'umuntu ikintu cyose gikora ku buzima bw'umuntu ni kukivuga ni ibintu biba bikomeye cyane ariko ngushimira kuri intwari igihe cyose umuntu aguhamagaye uritaba ukaza kuko turi ku rugamba rushaka ruharanira impinduka ndi muri muvuma yitwa urunana ruharanira impinduka nizera ntashidikanya ko impinduka tuzazigeraho twese hamwe yaba ari twe turi muri iyo muvuma y'urunana yaba ari ba Prudentienne bari mu bindi umuntu wese wahagurutse kurwanya ari mu bindi uraza kuri radio ukavuga urajya hari ukavuga ukamagana ubu bwicanyi ibyo byose ni uguharanira impinduka turifuza impinduka nziza mu bana b'abanyarwanda kuko twarapfuye bihagije hari aho bigeze ubu bwicanyi bukaba bugomba guhagarara ndagushimiye cyane rero Prudentienne n'abandi bose bahagurukiye kurwanya aya mabi mwese ndabashimye ntabwo narangiza ntihanganishije mbikuye ku mutima twese hamwe twihanganishije umuryango wa Ntwari ubu ngubu washyinguwe uyu munsi Imana imuruhukore ibyiza imushyire mu ijuru kuko yararikoreye yavugiye abadashobora kwivugira amena kandi ikomeze irinde umwana n'umugore asize na nyina wamubyaye niba kimufite na se n'ababyeyi n'abavandimwe nzi ko hari abavandimwe arabafite hariho numvise ngo polisi yahamagaye ngo nimuze murebe umuntu wanyu ngo mumenye niba ari uwanyu ngo nimuze murebe uno muntu murebe niba ari uwanyu ngo ntabyangwe mbwa yagendana ngo ntabyangombwa yari afite ariko di aba bantu rero bagira ngo igihugu cyose cy'abanyarwanda ni injiji mwanjiji mwari mwebwe ni mwenjiji mugira ngo abantu bose ni injiji mukaza mubeshya ubusa mvuga ubusa ngo umuntu nka Ntwari ngo yagiye ntabyangombwa afite kweri buriya icyo bakoze mbere y'uko bamunogonora bamwatse telefone z'uyu muvandimwe we bajya muri telefone ye buriya mumenya ahubwo abagiye gukurikira bitewe n'amamesaje basanze muri telefone ye n'abantu basanze bakominikaga nawe ubu bagiye kwica abantu ishyano ryose uwavuganaga na Ntwari uwandikiranye nawe uwamuramukije
abo bose hari umuntu wavuze kuri radio ya Voice of America ngo wanyuma bavuganye bari kumwe ajya gupfa ngo yari yamubwiye ngo ibintu bye byose babifunze nta kintu na kimwe ngo agifite ngo ubu ntazi uko agomba kuba hano ibiki nanuze bari bayifunze ubwo nuko tutabimenye barayifunze barangije baramwica kuko ese wabonye ko bari babanje no kumusenyera harya narumvise ngo ntitukababare ngo kuko nibyo baba bashaka yuko babona ko twababaye turi abantu tugomba kubabara ariko ntiducike intege n'ugukomeza tukarwana ntabwo ducike intege ahubwo ibi biba bitumye twongeza umurego wo kugira ngo tugere kucya duhagurukije bamwe bavuga ko ari abasirikare ba Yezu natwe turi aba Yezu izakomeza ituragire kandi tuzagira ku cyo dushaka Amen, amen. Urakoze cyane. Reka dushimire n'abadufasha ku buhanga bw'ibyuma. Dushimire namwe mwese mukomeza kutuba imbere n'inyuma muduha ibitekerezo. Turabashimiye cyane mukomeza no gukurikira ibiganiro byacu. Inama muduha nizo tubaha tukazihuriza hamwe kugira ngo tuzagere ku cyaduhagurukije ku mahoro arambye ku mwana w'umunyarwanda uwo ari we wese. Imana ibarinde mwese. Urakoze cyane Nabahanu rugero
sabire kwa nyagasani uko umunsi n'umwe uzahura kandi tuzi ko inzira ya twese ari imwe I'm not afraid to die.